nibuka yuko igoma yari yaragiye amashuri nk'atatu cyangwa ane kugira ngo asubize ku kibazo cy'akarengane abanyarwanda babonaga no mu mashuri, kandi ibyo nibya kera ngiye muri za 80 twebwe tutangiye kwiga maternelle primaire, izo twatangiyemo abantu bazi goma mubona ari en face ya Instigwari hari ishuri ryitwa GSL Ecole Communautaire du Lac, inyuma yaho gato hari De Volcan, hari ishuri ryitwa Tungare, niba mujya mubona umudamu bano yitwa Sylvie Sanga buriya papa niwe watangiye iyo shuri yitwa Tungane, urumva rivutuka no mu jambo Tungane nyine tukungana. Nire college Mwanga buriya yayobowe n'umu directeur yitwaga Rwangombwa, ibintu nk'ibyo mu buryo bwo kugira ngo natwe turebe niba twabona kuntu twakwiga tukamera nk'abandi. So ni ukuvuga ngo gahunda yo kwirwanaho kugira ngo ubone uburenganzira bwawe n'amastrategi yatangiye kuva kera. Of course abantu benshi batabaye mu mijyi minini ntago bashobora kuba bazi yuko byatangiye kuva icyo gihe, ariko byatangiye kera. Ariko nk'uko muzi amateka benshi muzi ibya nationalité duteze ko nabyo ari ibintu byatangiye muri za 90 mbere y'uko n'u Rwanda n'inkotanyi zitera mu Rwanda. So kuvuga ngo ntabwo twakwirengagiza yuko karengane ari amateka hariya, niba bigeze aho abantu noneho bafata intwaro bakagira imbaraga zo kugira ikintu bahindura, ahubwo ni ukuvuga tuti Imana ishimwe yuko n'izo mbaraga zabonetse. Ariko rero ngiye kureba uyu munsi aho ibibazo bigeze, I can just imagine yuko izo mbaraga iyo zitaboneka icyari kubaho. Icyo ni kimwe. Ariko nkibaza se nk'uko mwabajije XXL ati ibisubizo abibona gute cyangwa ibibazo bihagaze gute, njyewe mbona d'abord Congo ntayihari nta Congo iriho, ahubwo kereka niba abantu barwana bavuga ngo ati dushyiramo ibitekerezo dushyiramo imbaraga tugire icyo gihugu kibeho, iyo Congo ibeho uti kuki? Urebye uyu munsi ubwo ndeye ndagerageza kubashyira muri geopolitiki ubu ngubu, urebye uyu munsi aho Congo ihagaze n'ibibazo by'isi aho bihagaze, Congo yari mie place yo kugira ngo izane ibisubizo kuri iyi si cyangwa muri kontina ya Afurika. Ariko kubera yuko abayubatse kuriya batigeze bifuza yuko ibaho kandi izigera izana n'ibisubizo kuri Afurika, nibo badutera birya bibazo byose mubona hariya. Ni ukuvuga ngo birababaje kubona ko muri iki gihe dufite abayobozi bumva yuko yaryoherwa no kugira igihugu kirangwamo inzara ikabije. Statistics zavuga yuko miliyoni 25 z'abakongomani bari bashonje, bari muri extreme famine, ari nayo isobanura impamvu za buriya bwicanyi bwose mubona hariya, ari amagroupe yose yitwaje intwaro, bari abantu bose batema inka z'abantu, bari abantu bose banyaga abantu, icyo kintu cyo kibisobanura. Ariko se abantu nko muri Congo, nk'ahantu nko muri Congo abantu basonza bigenze bite? Ntabwo ari igihugu bavuga yuko kiri muri desert, ntabwo bavuga ko ari igihugu kirimo gifite extreme winter seasons ku buryo uvuga yuko nta butaka bwo guhingamo, ahubwo ikibaho nuko amafaranga yose agenda mu mifuko y'abantu bakeya baba bamaze gukora, bamaze kwinjiniyaringa uburyo bazarya ayo mafaranga, uhereye kuri perezida w'igihugu ukamanuka mpaka ku muturage wo hasi. Ni ukuvuga ngo baragenda bakipanga bakabidiviza muri ubu buryo, ni ukuvuga ngo badiviza abantu mu moko d'abord, bakagenda bagafata abantu bamwe mu bwoko bumwe
bari influential bafite ijambo rivugwa bakumvikana bakabazamura hejuru bakinjira mu mushinga barangiza bakareba abafite influence mu karere batuyemo kuvuga ku bwinshi bakagendera muri bya bindi bya majorite bakagenda bakabashyira mu mushinga barangiza bakareba abafite influence muri politiki bakabashyira mu mushinga none barangiza bakahita bagabana amafaranga bakirengagiza igihugu cyose at large inzara igakubita ubukene bukabije indwara ibintu byinshi cyane bidestabiliza societe noneho hakahita habaho ikibazo cyo kwintegra societe ni ukuvuga ngo abantu amoko atandukanye ahuriye mu gihugu kimwe hakabaho ikibazo cya cohesion nationale barangiza bagashaka bukemise bagashaka scapegoat nyine bagashaka uwo babiterekaho uyu munsi Afrika yarigeze ahantu yari kuri guprofita igihe bano bazungu bari kurwana mu bihugu byabo babaye baduhaye akahenge tukiplasa ku buryo tugira impact ku isi ni ukuvuga ngo turacyafite jeunesse abantu bakiri bato dufite ubutaka bwera dufite amabuye y'agaciro dufite ubutunzi bwose ariko bazungu kumva bafite ubwoba yuko Afrika uze kugaruka kuri topic kuko bafite ubwoba yuko Afrika ishobora kwiplasa baragenda bagatagetinga igihugu kiri hagati gifite ibyo byose aricyo Kongo kuko n'ibyo bacyubatse baracyagura bagahita bashiramo ubuyobozi budestabiliza Afrika yose noneho abaturage bo muri icyo gihugu cyangwa abantu bakomoka aho ngaho bari conscient y'ibyo byose bakavuga bati oya we need a social structure we need a social change dukeneye igihugu kizima gifitiye kimaze ibihugu bituranye n'icyo gihugu ntago byashobora kubana n'igihugu kimeze gutyo kuko kitagitera threat ku bindi bihugu now M23 na AFC aba ni abakongomani bariyo baragenda baguka n'ejo hazaza abandi ni ukuvuga ngo umuntu wese uri conscient y'ibi bibazo akabazi yuko muri buriya buyobozi hariyo abayobozi bashyizweho kugira ngo bisaburire mufuka yabo banateshe umutwe Afrika banateshe umutwe igihugu cyabo bari bakuri kwiyunga n'abandi bari bakuri kumva movement ukuntu imeze bakirengagiza amagambo menshi akorwa n'abantu babayinjije gusa kuko iyo umuntu atangiye kukubaza nationalite yawe iyo umuntu atangiye kukubaza isura yawe iyo umuntu atangiye kukubaza ngo kuki utavuga gutya n'utavuga gutya ngo utameze ni ubujiji kandi abo bose bari muri ya wa mushinga nyine mukuru uriho wo kugira ngo igihugu kitabaho kandi ku nyungu z'abantu batari abakongomani kuko niba hari umuntu utari umukongomani ni umuntu utifuriza Kongo ineza ngiye buriya Tshisekedi shobora kumubara mu bantu batari abakongomani kuko kuvugira buriya bwoko no kuvuga ruriya rurimi no gusa kuriya ntabwo byo bimugize umukongomani icyo yikwiye kumugira umukongomani yarakwiye gukunda Kongo rero ararenga ntabe n'umukongomani ariko ntabe n'umunyafurika kuko abaye umunyafurika yarakwiye gukunda Afurika kuko ntabwo ari kurwana n'abashinwa n'abazungu n'andi moko ariyo barwana n'abakongomani so kuri jyewe rero ngarutse kuri topiki yanyu ni ukuvuga tuti M23 AFC ikomeje ijya imbere ikomere cyane njyewe nkahamagarira abantu bose bakunda Afurika bakunda Kongo baturanye na Kongo kuyishyigikira n'abakongomani no kuyishyigikira no kwirengagiza injiji zose zashyizwe muri uyu mushinga wo kurwanya iterambere rya Kongo cyangwa igihugu cya Kongo kitariho cyari gikwiye kuba cyabaho murakoze tubiza aka kantu nawe nari nabajije WXL ngahe nawe tanga piste de solution ni kubona gishobora gukorwa kugira ngo aya mahano izi ntambara abantu basobora bongere babane mu mahoro
ndetse habeho kubahana no kugabana ubuyobozi ntibumve kuko gusa bigomba kuba ari bya Kinshasa nimbe hano dufite ubutunzi muri EST bu benefice na local authorities nazo zibigireho local populations nako zibigiremo nabzo uburenganzira bwo kubeneficia ibikenewe ariko habeho solution ijana ku mahoro kugira ngo izi ntambara zihagarare abantu bareke gupfa abantu babane mu mahoro ni niki utekereza gishobora gukorwa kugira ngo haboneke amahoro mu magambo make ya kugira ngo duheze kingdom nabaze kuzamuka urakoze mu magambo make ya ikigomba gukorwa n'ikiri gukorwa uyu munsi ni kuvuga ngo M23 AFC bari bakuriye gusenya ikintu cyose kijyanye na institutions ziriho uyu munsi zose ziboze of course zashizweho nagashaka buwake kuko atigeze ashaka yuko kiragihugu kibaho bakabikuraho bagashishaho institution shasha wowe ushigikira yuko ikigomba kubikemura ari intambara okay of course intambara byaba byizitabayeho ariko unfortunately ntayo wemera yuko obaye ibiganiro njyewe mbona bitazanywa na Tshisekedi cyangwa na institution ziriho njye mbona ibiganiro byabaho ari ibiganiro by'indi institution itari iri ya Tshisekedi kandi iyo ngiyo mbona yaturuka muri M23 na AFC kandi ni ibiganiro bimeze bite njye mbona ari ibiganiro by'icyo gihugu kizaba kiyobowe n'abagabo n'ibihugu byose bituranye na Congo na Afrika bakaganira uburyo bastabiliza ibyo bihugu ntiyazagira igihugu na kimwe kikanga haduyi wacyo uturuka muri ibyo muri Congo cyo ni kiganiro cya mbere ikiganiro cya kabiri ni uburyo bazastructuringa society ya Congo uburyo bagiye kubaka Congo noneho nka kuri ababivuze yuko bashaka federalism bakicara bakabiganira entre bo kera yigeze kubaho conference nationale aho bicaje abantu bose muri bya 90 hako njye akabaho kintu nk'icyo noneho ariko icya mbere na mbere bamaze kwizeza u Rwanda ko nta FDLR zigera iturukariye kwizeza Uganda ko nta ADF zigera iturukariye kwizeza Abarundi ko nta kizaturukariye kwizeza waruzi yuko Angola buriya na Congo habayeyo inyeshyamba za Angola zabaye supported na Congo imyaka hafi 40 kwizeza bya bihugu byose yuko hari ahantu hari secured nta kintu kimwe gituruka ari gishobora kuhava ngo kigere kibone support ukuvuga ngo basecuringe ku buryo byo bihugu biba satisfied kandi ntago babisecuringa mutaganire n'ibyo bihugu ngo mugirane operations apana ziriya za kimya 1 kimya 2 za umoja wetu ziriya zindi zose kuko byose byagira kumera neza ruguri Kinshasa bakongera bakabyica kubera yuko igihugu kitari federe kandi muri okay, fata conclusion noneho kugira ngo wizeze abantu yuko ibyo bintu bitazabaho nuko habaho social economic integration kabiriya bintu bakoze kuzana Congo muri East Africa burya bari batangiye kubona ibisubizo kiriya gice bari abaturage economically na socially bari kwiintegra muri East Africa bakegera inyanja n'ibibazo byinshi bigakemuka hariya gati nicyo kibusubizo ngiye mbona murakoze urakoze cyane mucyo mu ijambo rimwe fidele politico will hakenewe politico will yo gukemura ibibazo nta buryarya nta corruption ntaki great icyo ngicyo niyo fondation y'ibintu byose habanje hakabaho political will nibindi byose byakunda gusa ikibazo gihari leta yacu ndibaza kuko kubera benefice nibyo ba beneficingamo badashaka yuko nizi ntambara zirangira yuko babishaka rwose intambara zarangira reka njyewe ndaza kuvuga nyuma kingdom ngahe fungura mike nawe utuganirize
King Domo nimburi tayari wafata Fidel tulambanga 5 minutes ndaje ngiye kudepoza abana kandi ndaje mukanya rwose ari kumusha kubivugaho. Okay. Mugihe dutegereje ko abandi bari buzamuke reka mbanze nshimire mucyo kuri igitekerezo cyawe. Thank you very much. Aho Sakeli wagize neza WXL n'abandi bose bagikeneye kuvuga rwose muhaguruke. Ariko reka tuvuge kuri iki kintu kugira ngo ushireho ka comment gatoya. Hari uwaciye umugani aravuga yuko ngo ushaka amahoro ateguza intambara. Ndabona cyane cyane mucyo iwe ariho yabijanye. Yavuze ati no, ubu butegetsi ni ubutegetsi butafite nanone iriya political will. Ntabwo bashaka daboro, n'ikindi bafitemo urwango hatred ni nishi kurenza uko bari gukunda its own citizen. Igihe ibyo byose bidahari niki kuri we hagomba gusenywa, hagasenywa buriya buyobozi buri corrupted bukavaho, bariya bagashinga aho bagomba kuba, aho bagomba gufata, bakarinda umutu, bakarinda umutekano w'abaturage bose waho bari. Icyo ngicyo rwose njewe nanjye ndagishigikira. Ariko kandi leta igize umutima w'ubushake ikazi kumva kuko hoba ibiganiro bitari bijya byanyarureshwa bijya byo kupfa kubesha ngo bibe nka bya biganiro byabaye muri RCD, ariko birasuba bitugarura kuri izi ntambara z'ubunyine dukomeje kubamo. Icyo gihe rwose abantu barashobora kwicara. Ariko mutegere umuntu bita Prof Lumumba yaravuze ati kino kibazo gifite Kongo. Kongo umunsi zicara igashira mu bwonko bwayo ikiyumvisha kuko aba batutsi bo muri Kongo atari abanyarwanda. Ati kibazo cy'intambara za hariya kizaba kirangiye. Malgré que abantu bo muri West za Kinshasa icyo nicyo badashaka gukozwa, ntibakeneye kumva kuko umuntu w'umututsi ari umukongomani. Ejo bundi twarabikoze mu yindi space yarangiye, abantu baraha bose ari abicaye ari abimonategera n'abaryo bose batazabishigikira baze uzagenda bategera utundu tumwe na tumwe. Umupasteri warimo wigisha Kinshasa arigisha aravuga ati izi ntambara zamaze abantu hariho solution imwe gusa ishobora gutuma intambara zirangira, nuko abantu bagomba kumva kuko bose ari abakongomani. Atangira avuga amoko yose yo muri Noro, avuga abandande, avuga abahunde, avuga abahutu. Ageze ku ijambo rivuga ngo abo bose yavuga ngo umuhutu n'umukongomani wo muri Noro Kivu, umundande n'umuntu wo muri Noro Kivu nawe kandi nawe n'umukongomani. Ageze ku mututsi avuze ngo umututsi nawe n'umuntu wo muri Noro Kivu kandi nawe n'umukongomani. Mwikanisa induru bamagira ngo induru ziravuga, urwango rubarimo rwo kumva kuko umututsi atari umukongomani. Icyo bataracumva ngo kibazemo bagishire mu bwonko bavuge ati aba bantu ni bene wacu n'abakongomani tugomba kubana mu byiza no mu bibi twese tukabisangira, umuhunde n'umuhutu n'umututsi bagasangira kimwe, yewe yabari igitoki bakakigabana bakumva kuko bakundanye, urukundo rukabamo ukumva kumuturanyi wawe angana kawe. Mu gihe ibyo byose bidahari rwose bizatugora. Reka rero tureba abandi. Nari mbonye Hamza Fide. Fide. Yes, wagarutse. Yagarutse ni minota mike sintinda, reka mbashimire. Oya nubwo ufata akanya rwose ufite umwanya ngahe vuga turaza guheza nurangiza abandi barakurikiraho. Amza nawe araza gukurikira. Wide Kingdom. Yeah, yeah, thank you. Ntabwo njya muri byinshi, nzuko ni ugushima ibitekerezo byiza wabigiyemo muri details. Icyo nshaka kuvuga mu bintu bijya ndavuga kuri point busigaye yo kwibwira yo kumishikirana ishoboka n'iriya guverinoma ihari, ibintu bikaba bizakunda amahoro akabaho. Biragoye, biragoye. Aho bigore niki ni urwo rugero utanze idolojiri muri bariya abantu bamaze gutozwa kugeza no mu rusengero, kuko urwo rugero utanze ntabwo abayigishije bashobora kongera kuba aribo bayikura mu bantu.
agomba kuza hari indi sisteme y'abandi bantu bari mu wundi mwuka mu wundi politiki we bashobora kwita musa bakongera guto kurogora